Nuzajya ubitekereza uzajya utekereza ko Imana yagusanze irusororo waruri mumva irusororo hanyuma ngo araza arakuzura ubuzima wari urimo ngo ukurwe mu buzima bumwe hanyuma ngo ujyanwe mu bundi buzima oya ahubwo wari upfuye arakuzura yongera kuguha ubuzima ndakunda kubivuga kenshi inshuti yawe mu buzima ni umuntu wo kugirira nabi arimo aragusunikira ku bushake bw'Imana umwanzi wawe mu buzima ni umuntu wo kugirira neza arimo aragutandukanya n'ubushake bw'Imana ndabisubiramo rimwe your friend your best friend inshuti yawe nubona umuntu karakugirira nabi ariko inabi yose arimo kukugirira karagusunikira ku Mana uzomubwire ngo you are my friend uri inshuti yanjye ariko nubona umuntu karaguhereza bombo agutandukanye n'ubushake bw'Imana uzomuvuma umubwire ngo mvi inyuma satani kuko ese twovuga ngo amen umugisha wa buri muntu wese Imana iziwupfunyika aho Imana igushaka mu bushake bwawe. Yego. Umurimo wa Yesu wari uwo kudukuraho ica amafaranga n'abantu batari kudukuraho. Umurimo wa Yesu wo ku musaraba waje kutwambura, waje kudukuraho ica amafaranga n'abantu batari kudukuraho. Hanyuma umaze kudukuraho ico ngico wemera kuduhereza ikindi abavandimwe ica amafaranga atari kudukura iyo ndimo ndabitekereza njye ntekereza ntabwo abantu bari kugira amafaranga ngo babashe kugura ubuzima ku Mana babwira Imana ngo dufite amafaranga none ngaho turayatanga udukureho iki kintu kituriho ntibyari gukunda ntawe ari gusanga inshuti ze ngo azibwire ngo mfite amafaranga none ngaho y'amafaranga cyangwa wowe ntize amafaranga kugira ngo abashe kuncungura ntibyari gushoboka icyo Yesu yakoze yadukuyeho ica abantu batari bashoboye kudukuraho aduhereza ica abantu batari kuduhereza Yuda ni usanye igitero cyo kwica Yesu Petero wahoze umubwira ngo ntagiye Yerusalemu gupfa ni Satani ariko Yuda uzanye igitero ni my friend umva Yesu kwa zavuga murumva tutakomera Imana amashi kubwa abanyarwanda Imana iri guhagurutse ari abantu bashobora kuba bagira umutwaro imitwaro iratandukanye we afite umutwaro wo kugenda hari abandi bagira umutwaro wo gusenga bamusengere hari abandi bagira umutwaro wo gutanga amafaranga yabo kugira ngo supportinge abajyana ubutumwa bwiza muzamwegere mu mufashe arimo aragenda rwose arimo arajyana n'umuryango n'umupapa afite abana babiri n'umugore bose bazagenda bajye muri ubwo buzima butari bwiza araba Imana iguha umugisha bakwicara hari abantu bakunda kubona amafoto yanjye rimwe na rimwe iyo nayashizeho ndi nko muri Sudani mujye mubona ari heza ntabwo ari heza iyo umuntu yemeye gutanga ubuzima bwe kubw'undi muntu umwe ngo amenye Yesu Kristo ni ikintu gikomeye cyane arde turagushigikiye kandi n'Imana iragushigikiye ndabizi ko na fosi ko yabagushigikiye abamushigikiye dukomere Imana amasha tuzamusengere tuzamufashe katuganire ijambo ry'Imana mwanya utari munini cyane dusome ijambo ry'Imana mu gitabo cya Matayo ibice 16 murongo wa 21 22 na 23 Matayo 16 Matayo ibice 16 umurongo turahera ku murongo wa 21 murongo wa 22 n'umurongo wa 23 Yesu aherako yigisha abigishwa be ko akwiriye kujya i Yerusalemu akababazwa uburyo bwinshi n'abakuru b'abatambyi bakuru n'abanditsi akicwa akazazurwa ku munsi wa gatatu 22 Petero aramwihererana atangira kumuhana ati
biragatsindwa mwami ibyo ntibizakubeho na hato. Umurongo wa 23. Arahindukira abwira Petero ati: subira inyuma Satani, subira inyuma yanjye Satani, umbereye igisitaza, kuko ibyo utekereza atari by'Imana, ahubwo utekereza iby'abantu. Amen. Matayo 26, umurongo wa 50. 26, umurongo wa 50. 26, umurongo wa 50. Ariko duhere ku murongo wa 47. Duhere ku murongo wa 47. Akibivuga, Yuda umwe muri abo 12 azana n'igitero kinini gifite inkota n'ishyimbo giturutse ku bagambanyi bakuru, ku batambyi bakuru n'abakuru b'ubwo bwoko. Ariko umugambanira yari yabahaye ikimenyetso ati: uwo ndi busome niwe uwo mufata, mumufate. Uwo mwanya yegera Yesu aramubwira ati: "Ni amahoro mwigisha." Aramusomagura. Yesu aramubwira ati: "Mugenzi wanjye, kora ikikuzanye." Amen. Tugiye kuganira amagambo nakwita ngo ni amagambo agezweho muri iki gihe turimo turaganira, amagambo ya Pasika. Ndababwira Pasika mu buryo butandukanye. Ndababwira icyazanye Yesu. Yesu aza mu isi n'iki cyari kimuzanye. Shobora kutaza kuvuga ibintu byinshi, ariko ndavuga ikintu kimwe gikomeye. Ndabanza nsobanure gatoya kuri iki kintu abantu bajya bita Pasika, kigaruka mu kwezi kwa 4 matariki atandukanye. Tukavuga ngo mu kwezi kwa 4 tuzaba dufite Pasika. Pasika ntabwo ari igihe kigaruka, ntabwo ari igihe n'amatariki ajya agaruka abantu bakavuga ngo ubwo tugeze kuri ya matariki ngo tube twibuke dukore bya bindi tujya dukora. Pasika n'ubuzima abantu babaho. Ndagisubiramo kugira ngo cyumvikane neza. Ntabwo Pasika ari igihe kigaruka abantu baba mu bundi buzima busanzwe bakazaza kugira igihe cya Pasika. Oya, Pasika n'ubuzima buri muntu wese yagombye kubaho. Ibi nicyo Bibiliya ivuga. Bibiliya iratubwira ngo tubeho mu buzima bugendana urupfu rwa Yesu Kristo. Ntabwo Bibiliya igitubwira ngo tubeho ubuzima bwacu hanyuma tuze kugira igihe cyo kwibuka urupfu rwa Yesu. Ahubwo Bibiliya iratubwira ngo ubuzima bwacu bwa misi yose, urwo rupfu rw'uwo muntu wapfuye, tubeho ubuzima burugendana. Niyo Pasika. Ntabwo ari igihe cy'amatariki kuwa 5, kuwa 6 ku cyumweru ngo abantu bavuge ngo dufite Pasika. Sicyo. Pasika n'ubuzima buri mu Kristo wese agomba kubaho akagendana urupfu rwa Yesu Kristo. Kubera ihe mpamvu. Impamvu imwe nyamukuru ituma tugomba kubaho muri ubwo buzima bugendana urupfu rwe ni ukugira ngo twebwe abashaka kubaho tubaho ari uko tubayeho mu buzima bugendana uwapfuye ku bwacu. Ndabisubira. Iyo umuntu ashaka kubaho, umunsi umwe Yesu yabwiye abigishwa be muri Yohana 6:6 ku murongo wa 53, yarababwiye ngo bamurye. Arababwira ngo ntabwo ari ukundya byonyine. Arababwira ngo nimumara kunja mufate n'amaraso yanjye musomeze uwo mubiri wanjye. Hanyuma abantu baravuga ngo wa muhungu noneho kwa Yosefu yasaze.
yakoze ibintu byinshi, avuga ibintu byinshi, turamwihorera, none bigeze naha tubwira ngo tuze tumurye. Uyu muhungu yarasaze, abantu benshi ngo batangira kugenda. Uwo munsi ngo ahindukirana na ba Petero, ngo arababwira ngo namwe murashaka kugenda. Petero amubwira ijambo ryiza. Se turi kumwe? Twovuga ngo ame. Twozamura ibiganza. Tuvuge cyane ngo haleluya. Petero amubwira ijambo ryiza. Aramubwira ngo ese twebwe ko twasize ibyacu, tugasiga abagore n'abana n'ubutunzi bwacu n'akazi twabagamo ko kuroba, two gusiga tukajya he ko ari wowe ufite amagambo meza y'ubugingo? Yesu ababwira ijambo, arababwira ngo ushaka kugira ubugingo, ushaka kugira ubugingo nuko yemera ko amaraso yanjye ayanywa akarya n'umubiri wanjye kugira ngo we akunde kubaho. Iyo tutabayeho ubuzima bw'uwo nguwo wapfuye ku bwacu, ntabwo tubaho. Habaho uwemeye kugendana ubuzima bwa Pasika, niwe urupfu rw'uwarupfiriye. Iyo tugendanye narwo nibwo bikunda ko twebwe tubaho. Iki ni icya mbere. Pasika tubikure mu mitwe ko ari igihembwe kigaruka. Ni ubuzima umuntu abaho, ni urupfu rwa Kristo bidusaba ko tugendana narwo. Kandi impamvu yo kugendana narwo ni ukugira ngo twebwe bidukundire ko tubaho. Iyo hari uwapfuye ku bwacu tukagendana urupfu rwe, nibwo bikunda ko twebwe tubaho. Ninde uriho kandi ninde wapfuye? Wa ninde ubaho agenda ari muzima kandi ninde ubaho agenda apfuye? Hari abo tubana nabo bagenda ari bazima, abo bagendana urupfu rwe nibo bazima bagenda. Ariko iyo ugenda utagendana urupfu rwe, tiye le mor marsha, uri umupfu ugenda. Kubera iki? Ntabwo ugendana urupfu rw'uragupfiriye. Ariko iyo tubayeho tugendana urupfu rw'uwadupfiriye, nibwo tubaho mu buzima turi bazima. Cya kabiri ndiho ndababwira amakuru ya Pasika. Iyo ndimo ndabitekereza, abantu bajya batekereza ngo twari mu buzima bumwe, Imana yadusanze turi mu buzima ngo idusange mu buzima, idukura mu buzima bumwe itujyana mu bundi buzima handi hantu. Ntabwo twari turi muri plus imwe ngo Imana idukure mu buzima itujyane mu bundi buzima. Oya, sicyo. Bibiliya iravuga ngo twari dupfuye tuzize ibyaha, ntabwo twari turi bazima. Twari dupfuye, adusanga dupfuye, adukura mu rupfu, aratuzana, atuzana ahantu hari ubuzima. Ariko ntitwari turiho. Ntabwo twavuye mu buzima bumwe ngo tujye mu bundi buzima. Oya. Iyo utekereza ngo agakiza icyo Yesu yadukoreye, ngo utekereze ko none wari uri mu buzima runaka, hanyuma Imana igukura muri ubwo buzima ikujyana mu bundi buzima, sicyo. Ntabwo yadukuye mu buzima, ahubwo yadukuye muri moruge. Yadusanze dupfuye. Tuzamure amaboko tuvuge ngo amen. Ntabwo yadukuye mu buzima ngo tube twari turi mu buzima runaka, hanyuma ngo atubwire ngo ubwo buzima murimo ntabwo ari. Sicyo. Twari dupfuye. Nuzajya ubitekereza, uzajya utekereza ko Imana yagusanze irusororo, wari uri mu mva irusororo, hanyuma ngo araza arakuzura. Si ubuzima wari urimo ngo ukurwe mu buzima bumwe hanyuma ngo ujyanwe mu bundi buzima. Oya, ahubwo wari upfuye arakuzura yongera kuguha ubuzima. Dore igitangaza kijya kintangaza. Yesu kuza kuducungura ntabwo byavuye mu busabe bwabo yagombaga gucungura. Yesu kuza kuducungura ntabwo byavuye muri demande zabo yagombaga gucungura ngo baze bamubwire ngo nusom davavi, turi mu buzima butatunejeje, none tuje kugusaba kudukura muri ubu buzima. Gucungurwa kwacu ni igitekerezo bwite cya Data, byavuye ku rukundo rwamwuzuye rwinshi. Aravuga ngo, Bibiliya iravuga ngo kuko Imana yakunze abari mu isi ngo byatumye itanga umwana wayo kugira ngo umwizera atarimbuka. Ariko si ubusabe
bwabagombaga gucungurwa ahubwo ni igitekerezo cyari kivuye mu mitekerereze ya nyiri gucungura. Mani bahumugisha. Cya gatatu ndakomeza mbibabwira, ndimo ndababwira icyo Pasika arico n'icyo Yesu yakoze. Se turi kumwe ba? Turi kumwe? Tuvuga ngo amen. Tuzamura ibiganza tuvuge cyane ngo haleluya. Umurimo Yesu yakoze, umurimo Yesu yakoze, umurimo Yesu yakoze wo kumusaraba kugira ngo aducungure, umurimo wo kumena amaraso, umurimo wo kumena amaraso ntabwo ari umurimo wabaye ngo urangire. Iki kintu ndagikunda cyane, ntabwo ari umurimo wabaye ngo urangire. Amaraso ya Yesu ntabwo yavuye, amaraso ya Yesu ntabwo azava. Nari musoma ijambo ry'Imana sanga abagerageje kubyandika neza babishize muri tese, babishize ni gute bazabita gukonjiga mu Kinyarwanda, babishize mu gutondagura. Mu Kinyarwanda twigaga bakavuga ngo ni gutondagura inshinga. Babitondaguye neza baravuga ngo amaraso ya Kristo si amaraso yavuye. Ntabwo tujya tuvuga ko ari amaraso ya Yesu, ari amaraso yavuye. Biriya iravuga ngo ni amaraso ava akamukiza. Ntabwo ari amaraso yavuye, ntabwo ari amaraso yavuye. Hari ibyo twigaga mu Cyongereza bajyaga bita ngo ni ing form. Ing form, abantu bize Icyongereza twebwe twize Igifaransa. Iyo bavugaga ngo ni ing form, c'est une action continuelle. Ni igikorwa kirimo kirakomeza. Si amaraso ya Yesu Kristo twita amaraso yavuye, ni amaraso ya Yesu Kristo ava, ni amaraso ya Yesu Kristo arimo arava, ni amaraso ya Yesu Kristo n'uyu munsi arimo aravira bakizwa none bayinjiramo bagakizwa. Ntiyavuye, oya, ntabwo yavuye, nta nubwo azava. Ni amaraso arimo kuva, ni amaraso ava. Iyo turimo turavuga Pasika, niyo mpamvu atari igikorwa kigaruka ngo twabikoze umwaka ushize ngo tuzongera tubitekereze bigaruka uyu mwaka. Oya, ni amaraso arimo kuva, n'urupfu tugendana narwo. Si icyo twasabye, ni icyo nyiri kubitekereza yadukoreye tutabisabye. Bitewe n'iki? N'urukundo yaradukunze rukomeye, aravuga ngo ababo ngomba kubacungura. Kubera iyo mpamvu Bibiliya ivuga ngo yabonye kugumana n'Imana ngo atari ikintu cyo kugumana. Cya kane, ibi bintu ndabikunda cyane. Cya kane, umurimo wa Yesu wari uwo kudukuraho ica amafaranga n'abantu batari kudukuraho. Umurimo wa Yesu wo kumusaraba waje kutwambura, waje kudukuraho ica amafaranga n'abantu batari kudukuraho. Hanyuma umaze kudukuraho icyo ngicyo, wemera kuduhereza ikindi abavandimwe ica amafaranga atari kudukura. Iyo ndimo ndabitekereza, njya ntekereza ntabwo abantu bari kugira amafaranga ngo babashe kugura ubuzima ku Mana, babwire Imana ngo dufite amafaranga none ngaho turayatanga udukureho iki kintu kituriho. Ntibyari gukunda. Ntawe ari gusanga inshuti ze ngo azibwire ngo mfite amafaranga none ngaya amafaranga, cyangwa wowe ntize amafaranga kugira ngo abashe kuncungura. Ntibyari gushoboka. Icyo Yesu yakoze, yadukuyeho icyo abantu batari bashoboye kudukuraho, aduhereza icyo abantu batari kuduhereza. Icyo twahawe gikomeye, ntabwo tujya tubimenya, ntabwo tujya tubimenya ngo tubihereze agaciro. Icyo twahawe gikomeye, icyo twahawe gikomeye, twahindutse kuba abana b'Imana. Iyo turimo turabivuga ujya usanga tuvuge ngo amen, tuvuge kandi ngo haleluya. Ntimubone icyiza cy'abarokore, icyiza cy'abarokore? Iyo turimo turababwira ngo twahindutse, Yesu yaraje ngo aduhindure abana b'Imana, tubifata nk'ibintu bisanzwe.
ariko iyo turimo turavuga ngo kuza kwa Yesu Kristo kwaje kudufasha kugira ngo business zacu zigende neza nibwo tuzadukoma amashi ubu twari kuba twasaze barimo baratubwira ngo business zirakunze twari kuba twasaze tukakubwira ko Yesu aguhinduriye business ibi bintu maze iminsi ndimo ndabicaha ntabwo ndabyumva uburyo twishimira impinduka za business titwishimire guhabwa kuba abana b'Imana umurimo wa Yesu kutugira abana b'Imana ego umurimo wa Yesu kutugira abana b'Imana agaciro kacu mbabwire iki kintu gikomeye agaciro kacu ntikangana nako dufite agaciro kacu karangana n'ikiguzi cyatanzwe ku bwacu ndabisubiramo ntabwo agaciro tugira kangana nakufite agaciro kawe karangana n'ikiguzi cyatanzwe kugira ngo uburiwe ndabisubiramo bwa gatatu ntabwo tugira agaciro kangana naho tuvuka muba ntabwo agaciro kacu kangana nabo turibo b'abanyarwanda oya agaciro ka buri muntu wese karangana nico batanze kugira ngo mbe uwo ndiwe ico watanze ari ca gaciro gakeya ico kintu guze kibica gaciro gake iya amafaranga watanze ari menshi ku kintu runaka ca kintu kiba ari ca gaciro kenshi twaguzwe ese twovuga ngo amen twaguzwe ica gaciro kenshi bituma duhinduka abagaciro kenshi yego icyo icyatanzwe kuri twe icyatanzwe kuri twe cyari ica gaciro ntabwo twaguzwe amaraso y'intama ntabwo twaguzwe amaraso y'ihene ntabwo twaguzwe ahubwo twaguzwe amaraso y'umwana w'Imana umunsi umwe niki cyazanye Yesu kimwe nkunda gikomeye cyazanye Yesu byo mvuye kuvuga byo kuducungura ariko nkunda Yesu waje gusohoza ubushake bwa se waje gukora ubushake bwa se nkunda Yesu umunsi umwe yari ari kumwe n'abigishwa be noneho uko yakundaga kuganira nabo Alex Ngwino uko yakundaga kuganira nabo aganira n'abigishwa be ababwira makuru mu buzima busanzwe ababwira makuru Ngwino papa ngo amare kubabwira makuru abwira abigishwa be arababwira tukumureba rero tugiye kujya i Yerusalemu kandi nitugera i Yerusalemu niko yazabwira ba Petero bari kumwe bose na ba yego arababwira ati ukumureba tugiye kujya i Yerusalemu kandi nitugera i Yerusalemu njyewe bazamfata banyice ariko nyuma yabwo zaza kuzuka se turi kumwe ba nyuma yabwo zaza kuzuka hanyuma hari umuntu wajya gushanuka cyane witwa Petero ngo araza aramwegera ngo aramubwira ngo wowe tujye ku ruhande hari ikintu ushaka kukubwira Petero ngo aramufata amujyana ku ruhande ngo aramubwira ngo buriya biriya bintu wavuze turi kumwe n'abandi uze kureba uburyo bihindura ibyo bintu ntabwo byobaho nitugiye i Yerusalemu ntuzi ibintu byabaye ejo bundi turiyo ko bendaga kutwica none ntitugiyeyo uwo muntu urimo arakugira iyo nama umubwiye ngo ugiye gupfa uwo mwitiki ese ko mutarimo kubivuga uwo mwitiki inshuti yanjye urabona rero waruvuze ko ugiye kujya i Yerusalemu ugiye gupfa ariko nkanjye ngukuye mu bandi bavandimwe kanjye nk'inshuti yawe ndashaka kutazajyayo bibiliya yavuze ngo Petero ngo amujyana hirya atangira kumuhana ngo arimo aramubwira ngo ibyo bintu uvuze ntibikabeho ibyo bintu uvuze ntibikabe Yesu reka ibyo bintu hanyuma uzi ikintu Yesu yamubwiye
yaramubwiye ngo mva inyuma Satani. Ntabwo izina rye rikiri Petero, kandi yaramukuye mu bandi benshi nk'inshuti ye begeranye, amukuye mu bandi aramubwira ngo reka nkujyane ku ruhande nk'inshuti yanjye. Ese turi kumwe? Twavuga ngo amina. Inshuti yanjye, kwa kunduza wihererana inshuti yawe ukayibwira ngo reka ngukure mu bandi ngira ikintu njya kukubwira nk'inshuti, nico Petero yari akoze. Aramubwira ngo you my best friend, ngwino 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 Yesu, ngwino nkubwire, ngwino nkubwire, tujyane hirya ngira ikintu nkubwire, nico Petero yakoze. Yesu amwita Satani. Umva impamvu yamwise Satani. Se turi kumwe? Ngo buce bigitangaza. Arababwira ngo birageze ko bangambanira. None ubwo bigeze ko bangambanira, bagiye kuza ya makuru yose tuzi. Hanyuma Yuda Alex Kogiwa, Yuda ngo arababwira ati jyewe ndabaye ikimenyetso, twamaze kugura amafaranga twumvikanye na yakubise poshe, ariko nitumugeraho hari ikimenyetso ngiye kubahereza. Tuzamura amaboko tuvuge cyane ngo haleluya. Ndabaye ikimenyetso kimwe njyewe nimpagera gutya. Ndamusoma kandi uwo mugabo witwa Yuda azanye igitero kiza kunyica. Ariko nta muntu wosoma muri Bibiliya y'Icyongereza ngo asome iki cyanditswe twumve uko yamubwiye. Nkunda soma ufite Bibiliya y'Icyongereza 26 umurongo wa 50, muri Matayo 26 umurongo wa 50, wumve uko Bibiliya y'Icyongereza iza yita umunsi Yuda gumaho pa, umunsi Yuda yarazanye igitero kiza gufata Yesu, wumve uko Yesu yamubwiye. Skovi uragifite? Ninde nta muntu? Reka nsome mu yanjye hano, njyewe ndayifite. Niba nta wifite, mwumve umuhanga Yesu Kristo. Bibiliya y'Ikinyarwanda yavuze gute? Bibiliya y'Ikinyarwanda yavuze ngo Yesu aramubwira ati mugenzi wanjye. Mu Cyongereza aravuga gute? Haravuga ngo my friend. Yuda ni usanye igitero cyo kwica Yesu. Petero wahoze umubwira ngo ntagiye Yerusalemu gupfa, ni Satani. Ariko Yuda uzanye igitero ni my friend. Umva Yesu kwa azavuga my friend Yuda. Abuze umuntu ufite Bibiliya y'Icyongereza muri kanisa ryose, soma Skovi. Nibaguhe mikrofone mama, nibaguhe mikrofone. Genda barayizamura. Dukomere Skovi ya mashi. Umva uko Yesu yavuze. Jesus said, aha, My friend. Go ahead. Uwo friend ninde arimo aravuga? Arimo aravuga Yuda uzanye igitero, amubonye amaze kumusoma, aramubwira ngo my friend Yuda. Petero yabaye iki? Kubera yasa amubwira ngo areke kugira gute? Kandi Yerusalemu yagombaga kuzamera gute? Kuzapfirayo. Mva inyuma Satani. None Yuda azanye igitero. My friend. Inshuti yanjye. Eh? Umujambo. Inshuti. Yuda. Azanye abanzi baje gufata Yesu. Se turi kumwe yeme? Turi kumwe. Twavuga ngo amina. Twazamura ibiganza tuvuge cyane ngo haleluya. Yesu azi icyo bita inshuti mu buzima, azi n'icyo bita abanzi mu buzima. Ninde mwanzi wa Yesu? Ninde friend wa Yesu? Ninde mwanzi? Ninde friend? Umva. Petero yazabuza Yesu gukora ubushake bwa se.
numwanzi. Ariko Yuda yaza musunika kucamuzanye. Icamuzanye ntiyagitaye mu nzira. Nukuri Yesu yara a. Tuzamura amaboko. Tuvuge cyane ngo haleluya. Yesu kimwe mu bintu bikomeye byari bimuzanye kwari ugukora ubushake bwase kandi cyari kimukuye mu ijuru kwari ukuza gupfa. None Pete kurambwira ngo ndeke kuja gupfa naje no kugira gute? Pete kurambuza kuja i Yerusalemu ngo nje gupfa ntukiri inshuti yanjye uhindutse Satani kubera ihe mpamvu? Kurambuza umugambi wampuye mu ijuru. Yuda uzanye gitero niwe best friend, my friend Yuda. Urabazanye ngo bangezeyo. Reka mbabwire iki kintu gikomeye. Niba turi kumwe nituvuge ngo amen. Twongere kandi haleluya. Ndakunda kubivuga kenshi, inshuti yawe mu buzima ni umuntu wo kugirira nabi arimo aragusunikira ku bushake bw'Imana. Umwanzi wawe mu buzima ni umuntu wo kugirira neza arimo aragutandukanya n'ubushake bw'Imana. Ndabisubiramo rimwe. Your friend, your best friend, inshuti yawe nubona umuntu karakugirira nabi ariko inabi yose arimo kukugirira karagusunikira ku Mana, uzomubwire ngo you are my friend, uri inshuti yanjye. Ariko nubona umuntu karaguhereza bombo agutandukanye n'ubushake bw'Imana, uzomuvuma umubwire ngo mvi inyuma Satani, mvi inyuma Satani. Kuko ese twovuga ngo amen. Umugisha wa buri muntu wese Imana iziwufunyika aho Imana igushaka mu bushake bwawe. Yego. Izipfunyika umugisha w'umuntu wese aho imushaka. Nubona umuntu karagutandukanye naho ari ubushake bw'Imana, uzamenye ko arimo aragutandukanye n'umugisha wawe. Imana ihisha umugisha w'umuntu aho Imana yashize ubushake bwayo. Niyagira umuntu kugirira nabi ariko akagusunikira mu bushake bw'Imana, uzomubwire ngo uri inshuti magara. Nubwo urimo kungirira nabi ariko kuransunikira hari umugisha wanjye. Tuzamura amaboko tuvuge ngo haleluya. Kunda Yosefu, kunda ubuzima bwa Yosefu. Yosefu urugendo rwiwe, iyo ndi kwigisha isomo rivuga ngo from dream to destiny, ndakwigisha isomo ubuzima buva ku nzozi. Ubuzima buva ku nzozi bukagera ku byo umuntu yarose. Haba mu rugendo, urugendo rugukura mu buzima mwisi yo kurota bikakugeza mwisi y'ibyo warose. Ni urugendo. Ariko umunsi Yosefu yabonanye na bene se, amaze kubibwira arababwira ngo uyu mureba, bamaze kumubwira ngo twavukanaga turi bangahe, twari 12, none umwe inyamaswa zaramuriye. Bamaze kumubwira ayo makuru, mukanya araza arababwira ngo wa wundi mwavugaga ku nyamaswa zariye ni njyewe. Afite ishusho y'umunsi bohererezaga se ikanzu y'amabara, imyenda ine Yosefu yambaye, ikanzu y'amabara bakayifata bakayoherereza papa we, bakamubwira ngo uyu mwana wawe urebe ko iyi kanzu ari ya Yosefu. Se ngo ayirebe aravuga ngo koko ni ikanzu ya Yosefu, aravuga ngo nzarinda mpfa kiririra umwana wanjye. Yosefu abwira bene se, arababwira ngo mwebwe mwarimo mutekereza kunyica, ariko yari inzira y'Imana kugira ngo umunsi umwe nzabakize. Mwarimo mungirira nabi ariko murimo murasunikira Imana yagenye ko ngomba kuzabakiza. Biramaze ko bakugirira nabi barimo baragusunikira mu isezerano, kuruta uko bakugirira neza barimo baragutandukanya n'isezerano. Biramaze. Yego. Inabi yose bokugirira uzajya witegereza umenye ngo ese iyi nabi kiransunikira ku isezerano cyangwa kirantandukanya n'isezerano? Iyi neza barimo barangirira utudufaranga barimo barampa, ibi barimo barankorera, nibinganishayo cyangwa nibinkurayo? Katugaruke kuri Pasika, umurimo wa Yesu wo kuducungura yawukoze atanze ikiguzi. Umurimo wa Yesu wo kuducungura yawukoze atanze ikiguzi.
kandi cyo kiguzi cyari kiguzi cyo kumusaraba. Iyo usomye mu gitabo cy'Abafilipi ibice bibiri guhera ku murongo wa gatanu ukageza ku murongo wa 11 hajya havuga ukuntu Yesu Kristo yaciye bugufi aramanuka ngo kubana n'Imana si ibyo kugumana, ngo yemera kubyiyambura, ngo yemera kuba umuntu, aramanuka yambara ubusa, aramanuka umugaragu, aba umugaragu w'imbata birira ngo kunamanuka amanuka. Ariko yakongera kuvuga uhereye ku murongo wa 11 ukavuga ukuntu Imana nanone yamuzamuye inshuro zitandatu, niko Bibiliya ivuga. Bibiliya izitubwira gatandatu yamanutse ari kuva hano. Ese yo munyitavye ngo ame aramanuka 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 aramanuka, siko mujya muririmba ngo yamanutse gatandatu, amaze kumanuka gatandatu Imana ngo ijye kumuzamura imuzamura gatandatu. Urwego yamanutsemo, escalier yamanutse arimo aramanuka arimo aramanuka, nizo escalier yazamutse Imana irimo iramuzamura. Imana imuhi Bibiliya ivuga ngo Imana yamuhaye izina risumba yandi mazina yose, Imana yamuhaye gupfukamirwa n'amahanga yose, Imana yamuhaye gucira imanza amahanga yose, Imana yamuhaye kuba umutwe w'itorero. Imana imuhereza bitandatu. Kubera iki? Urwego yamanutsemo cyane nirwo rwego yazamutsemo cyane. Nta uzamanuka kugera ku rwego yamanutse, niyo mpamvu nta n'uzazamuka ngo agere ahagera. Yesu yabikoze ageze ku musaraba. Reka mbabwire ubusobanuro nka butatu gusa bw'umusaraba, igikorwa Yesu yakoze ku musaraba. Icyo Yesu cyari kimujyanye ku musaraba ni iki? Icyari kimujyanye ku musaraba, yari agiye kugira ngo ajye muri forex, ajye kutugirira echange, atuguranire. Yagiye ku musaraba ngo atuguranire. Igitabo cy'umugenzi ni agatabo kanditswe n'umugabo witwa Yohana Bunyana. Yohana Bunyana yanditse agatabo kitwa Urugendo rw'Umukristo, wari uvuye mu mudugudu witwa Rimbukiro ngo arimo aragisiyoni, niko ako gatabo yanditse Yohana Bunyana. Hanyuma azavuga mu urwo rugendo yari avuye mu mudugudu witwa Rimbukiro, ariko ngo arimo arirukanka cyane, yaramaze kubona ibyaha birimo birakorwa, ngo abona yenda kurimbukana nabo muri uwo mudugudu w'iwabo, asiga bene wabo, asiga abana n'umugore, ariko ngo yasohotse mu mudugudu ngo yikoreye umutwaro wari umuremerereye cyane. Asohoka yirukanka arimo aravuga ngo bugingo kugeza umunsi ngo yageze ku musaraba, ngo ageze ku musaraba ngo ahurira n'abagabo batatu. Ku musaraba mwiza niho umuntu abonera abagabo batatu bakamuhumuriza. Ngo ahagere ku musaraba ahura n'abagabo batatu, uwa mbere ngo aramwegera amukorera eshanje. Iyo umuntu yageze ku musaraba wa Yesu Kristo, ngo ageze ku musaraba ngo akorerwa eshanje, ngo baramubwira ngo iyo myambaro wambaye, ese turi kumwe ba? Umutwaro uri ku mugongo we, ngo yabonye umanuka cyane uramanuka, hanyuma ngo araririmba aravuga ngo iri ni itangiriro ry'umunezero wanjye, ngo haneho umutwaro wamvuye mu mugongo. Nta handi byabereye, yari ageze ku musaraba. Hanyuma umugabo ngo araza aramubwira ngo iyo myenda wambaye siyo, ndashaka kuguhereza andi mahuzo, hari indi myenda ashaka kuguhereza. Pawulo yaramvuze ngo tumaze gukizwa ngo tukiyambure imyambaro y'umuntu wa kera, ngo tukambare imyambaro mishya, ngo iduhindure abasha kugira ngo tugire ishusho isa n'iyi yaturemye. Iki cyanditswe ndagikunda cyane. Umugabo wa mbere ngo araza aramubwira ngo iyi myambaro wari wambaye dore ntimeze neza, ngo arayimwambura amwambika iyindi myenda. Haza undi mugabo wa kabiri. Umugabo wa kabiri ngo araza ngo amuhereze umuzingo w'igitabo, aramubwira ngo uyu muzingo w'igitabo muri uru rugendo sigaranye uzaza ugenda usoma. Uyu muzingo w'igitabo uzakubwira amakuru y'urundi rugendo rusigaye. Niho uzosogera naho warushe, nugera aho warushe uzajya wicara usoma umuzingo w'igitabo. Umugabo wa gatatu ngo araza amushyiraho ikimenyetso. Ndimo ndasoma Bibiliya yaje kumpishurira neza ikimenyetso yashizweho. Pawulo yaranditse yandikira Abakorinto arababwira ngo natwe twashizweho ikimenyetso, ngo ni umwuka wayo yadushizeho. Uwo mugabo icyo yaramuhaye, yaramuhaye umwuka wera w'Imana, natwe nicyo iyi Imana irimo irareba abayo mu isi. Ntizibareba ngo ibarebe kuko baririmbye,
ikimenyetso Imana izi tureba ko turi abayo izayitegereza gukikarunguruka mu isi ikavuga ngo se ninduga ifite umwuka wanjye ninduruhe ikimenyetso cy'umwuka wanjye ikimenyetso cy'uko turi ab'Imana ntabwo ari ukuba umukorari nta nubwo ari ukuba umufosquare sukuba umunaziri sukuba umuzayoni sukuba ikimenyetso Imana izirebera habayo iyirimira rurunguruka gucya mu isi itureberaho ikimenyetso dushizeho umwuka wayo wera niwe abantu bazabahabwa iyo bageze ku musaraba iyo ugeze ku musaraba nta kindi uzushirwaho uzushirwaho ikimenyetso cy'umwuka wera kugira ngo Imana nigerageza kwitegereza waliyo wake Imana izibareba ikabamenyesha ikimenyetso kimwe cy'umwuka wera kandi umwuka wera w'Imana Bibiliya yarambwiye ngo nitugera mu ijuru nico kintu tuzatanga tugahabwa ubugingo buhoraho haleluya icyo tuzahabwa nitugera mu ijuru tuzobwira Imana tuyibwire ngo wari waraduhaye ingwate niko birivuga ngo twahawe ingwate tukiri mwisi Imana yaduhaye ingwate iratubwira ngo dore ingwate mbahaye mutegereje ubugingo buhoraho mutegereje ko muzaragwa ubugingo buhoraho ariko mugihe mukibitegereje hari ingwate mbahaye kirumvikana ico kinyarwanda mbasigiye ingwate hanyuma umunsi tuzagera mu ijuru abafite ya ngwate bazayihereza nyirayo hanyuma nyirayo abahereza ubugingo buhoraho noneho hari ikintu gikomeye ubu ngubu dufite abantu bamwe bitwa abanyamwuka abandi basigaye nike ni bande abanyamwuka bari hano bazamura ibiganza singaho dore kanisa ryawe paste dore ubu dufite abantu bitwa abanyamwuka iyo utabaye umunyamwuka uburu wa kamere iyo utabaye umunyamwuka uburu wa kamere Bibiliya iravuga ngo abayoborwa n'umwuka abo nibo bana b'Imana bariho ikimenyetso ko ari abana b'Imana n'umwuka wera ubabaho bagendana umwuka wera w'Imana Imana izibareba bariho ikimenyetso cy'umwuka wera nta kindi Imana izibamenyeraho ni ikimenyetso umwuka wera w'Imana uwo mwuka wera w'Imana ni ingwate ku bugingo buhoraho iyo umuntu yagusigiye ingwate uza umubwira ngo fata kano kantu ukagumane nk'ingwate ikiguzi gisaba ibi bintu ntacyo mfite ariko ndagusigira ingwate nzagaruka nze hanyuma usubize ibyanjye nanjye niko Yesu azatubwira nitugera mu ijuru mwuka wera w'Imana twasigiwe nk'ingwate ngiye gusosa mbabwira ibi bintu se turi kumwe yeme naza mbabwira umusaraba ca mbere naho duhindurirwa imyambaro ku musaraba niho twaduhererwa ikimenyetso cy'umwuka wera w'Imana ku musaraba niho twaduhererwa ibyanditswe byera ku musaraba niho imitwaro izituviraho ku musaraba icya kabiri umusaraba wa Yesu Kristo Paulo yaranditse mu Bagalatiya ibice bitandatu murongo wa 14 aravuga ngo ariko ngeweho singira ati kindi keretse umusaraba w'umwami wacu Yesu Kristo wateye ku iby'isi imbere nk'ibibambwe nanjye nkabireba nkareba iby'isi nk'ubambwe iki kintu ndagikunda cyane tujya dutekereza ubuzima bwa gikristo bukiryoherwa n'ibyaha bukiryoherwa n'isi uzi impamvu tukiryoherwa n'ibi nuko tutaragera ku musaraba Paulo aravuga ngo maze kugera ku musaraba iby'isi iyo bindeba bijya bimbona mbambwe nanjye iyo ndimo ndabireba njya mbireba nk'ibibambwe nta contact yanjye n'iby'isi ikibaho kubera ihe mpamvu umusaraba wa Yesu Kristo watumye iyo bindeba bibona mbambwe iyo mbireba mbibona bibambwe kubera iki umusaraba wa Yesu watumye mbizinukwa watumye muri ngewe hatakiba uburyohe bwabyo byavuye ku musaraba ndasoreza kuri iki kintu mbabwira ibintu bine ndabivuga nihuta cyane Yesu mbere yuko aza kuba igitambo kugira ngo adupfire yari iki Niki Yesu yabaye cyo
mbere yuko aza kudupfira twebwe. Esaya 53 ndabikunda cyane. Esaya 53 yamubonanye ishusho zitandatu. Muri Esaya 53 yabonye Yesu amubonana ishusho zitandatu. Ishusho yamubonanye ndaza nzisome gusa. Yamubonanye ishusho amubona ari mu kazi, arimo arakora akazi, ariko amubonana kandi expectation, ibyo yatekerezaga. Ica mbere yamubonye mu ishusho itari yo kwifuzwa. Ndazisoma hariya ni ishusho zitandatu Esaya yamubonye afite, ariko amubona ari mu kazi, abona arimo arakora, amubona ari mu kazi. Ako kazi yarimo akora ni akahe? Nabyo ndabibabwira. Hanyuma yongera kumubona arimo aravuga ngo nyuma ya ruriya rugendo niki yarimo atekereza kuzabona. Nibyo Esaya yanditse. Muri Esaya 53 harimo aya magambo. Yamubonanye adafite ishusho yo kwifuzwa. Ica kabiri nta gikundiro yari afite. Ica gatatu yari afite ubwiza butakwifuzwa. Ica kane ngo yari umunyagisuzuguriro wamenyereye intimba. Ica gatanu umunyamubabaro mwinshi cyane. Ica gatandatu ngo ni umunyagisuzugurira abantu bima amaso. Niko Esaya yabyanditse. Bitandatu yamubonanye ishusho, amubonana izo shusho zitandatu. Zose muri izo shusho, entre parenthese, ni ishusho zitokwifuzwa. Arangije kumubona, amubona ari mu kazi. Yari makoriki. Ndabikunda cyane. Yamubonye ngo arimo arafata intimba zacu akazishiraho, ngo agafata imibabaro yacu ngo akayikorera. Yarimo afata ngo ibicumiro byacu ngo akabicumitirwa, hanyuma ngo agashenjagurirwa gukiranirwa kwacu. Niko kazi yarimo akora. Nyuma yuko amubonanye iyo image, udafite icubahiro, udafite ishusho abantu bifuza, umunyagisuzuguriro wamenyereye intimba, ufite ishusho amaso y'abantu atifuza kureba, aramubona murekera hariya ngo yongere kumureba. Amubona ari mu kazi, arimo arafata intimba zanjye akazikorera, agafata intimba za Kado akazikorera, agafata intimba z'undi. Yamubonye ari mu kazi, arimo aracumitirwa. Tuzamura amaboko. Ese twovuga ngo amen? Tuvuga tuzamuye ibiganza, tuvuga cyane ngo haleluya. Iyo mubona ngo amubona niyo shusho yonyine. Oya, iyo ndiyo Bibiliya z'Ikinyarwanda ntabwo zijya zivuga neza, ariko Bibiliya yindi zijya zivuga ikintu abantu baza bareba rimwe ntarebeho kabiri, ukicuza impamvu wari urebye aho hirya. Niko Yesu yari ameze. Kwa kundi uzuhengeka amaso hirya y'inzira gutya ukabona ikintu amaso yawe ukicuza impamvu waharebye, niyo shusho Yesu yari afite. Yari afite ishusho abantu bima badakeneye kureba, amaso yabo adakeneye kureba. Niko Yesu yari ameze. Umunyagisuzuguriro iyo usomye azakubwira ngo ishusho ye ngo mu maso he ngo hari hamenaguritse, ngo nta muntu wahifuza. Niko Yesaya yamubonye, ariko mubona arimo arafata intimba. Nukuri intimba zacu izayi, imibabaro yacu niyabika, ariko twebwe yakubiswe. Niki yarategereje kubona? Reka nabyo mbisome. Niki yarategereje kubona? Yendaga kuzabona iki? Yemera kwambara iriya shusho? Yemera gukora kariya kazi? Bibiliya iravuga iki? Ngo azabona urubyaro rwinshi ruvuye mu bise by'umubabaro we. Yarimo atekereza ko nubwo ndimo ndababara, ndimo ndafata intimba, ndimo ndishiraho, barimo barancumitira gukiranirwa kwaba ngaba, ariko ngo yatekerezaga kuzabona urubyaro rwinshi, kuzabona urubyaro rwinshi ruvuye muri ibise by'umubabaro we. Yarimo avuga ngo nzakuramo ni ibise by'umubabaro wanjye, ariko hazavukamo. Ese iyo tuvuze ngo amen, tuzamure ibiganza tuvuge ngo haleluya. Ibyo Uwiteka ashaka bizasohozwa neza no kuboko kwe. Cya gatatu, azabona ibituruka mu bisebye. Cya kane, ngo azatuma benshi baheshwa gukiranuka kubwe. Ibi
none yari iki imbere yuko aza kwambara iyo shusho yari iki imbere yuko aza kwambara iyo shusho nicyo ngira ngo nsorezeho Yohana igice cya mbere umurongo wa mbere Bibiliya iravuga ngo mbere na mbere hariho jambo jambo yahoranye n'Imana jambo yari Imana kandi ibintu byose byaremwe na jambo mbere yuko aza kwambara ishusho itari yo kwifuzwa niwe waremye byose icya kabiri uwo ngo niwe ubeshejeho byose ntabwo yari yabiremye ngo abirekere oya yari yabiremye ngo arangize byose bikagira ubuzima biciye muri we niwe wari ubeshejeho byose icya gatatu mu gitabo cy'Abaheburayo Bibiliya iravuga ngo niwe kurabagirana kw'Imana yari yambaye kurabagirana kubwiza bw'Imana niwe wari wambaye icakane niwe wari wambaye kamere y'Imana kamere y'ubwiza bw'Imana Yesu Kristo niwe wari kamere y'ubwiza bwayo yemera gusiga ibyo yemera gusiga ibyo yemera gusiga kuba umuremyi yemera gusiga ubeshejeho byose yemera gusiga kuba ishusho ya kamere y'Imana yemera gusiga kuba ubwiza bw'Imana aramanuka aramanuka Jewe nawe twarababariwe Jewe nawe twarababariwe Pasika y'uyu mwaka ni ukwikura mu makuru bikaba ubuzima tubayeho Pasika y'uyu mwaka sa makuru y'umugabo waje ino ngo azino gupfa sa makuru y'umugabo waje ino wafuye mu kwezi simbizi hanyuma tujya twizihiza mu kwezi kwa kane Pasika y'uyu mwaka n'ubuzima bwanjye ngomba kubaho kuko hari uwemeye gutanga ubuzima bwe kugira ngo bwanjye bubeho kadusenga Imana Mwami Yesu Mana nyiricubahiro ibi byose byabayeho ku bwanjye kugira ngo mbabarirwe none Mwami turasenze muri uyu mugoroba kugira ngo aba wafiriye bamenye agaciro k'ico wakoze hanyuma bagendana urupfu rwawe Ni wowe mana yacu, ni wowe gakiza kacu, ni wowe byiringiro byacu, ni wowe kubaho kwacu. Mwami Yesu Kristo, ureka urupfu rwawe bye kuba makuru yacu, uburwo tugendana iminsi yose. Amaraso yawe ye kuba amaraso yatuviriye, aba amaraso akituvira n'uyu munsi. Kugira ngo umuririmbyi aravuga ngo uwiteka umucamanza, iyambonye hayo maraso, ntajya ncira urubanza rubi, ahubwo ngo ujye unyita ukiranuka. Mwami Yesu, ngwino twambike ubwiza busa n'ubwawe kugira ngo turusheho gusa nawe urakoze mana mu izina rya Yesu tusenze